Nzakugurira imodoka ibintu byo guhoza amakasike mu mutwe nkaho uri muri salo wapi. Erega ndi mu mafaranga. Hari aho nguhisha se ntubibona. Mukecuru wanjye ampereza amafaranga nguhereza buri kimwe cyose nkumenyera akunashida. Nikuri ntacyo bitwa. Si neza se. Ya. Ahubwo reka ngende hariya ku kazi ke. Ndebe ukuntu ibintu byitwaye ubundi ngaruke dukubite ibirori byatare. Dutwike. Sibyo? Kangere yaho. Nese, kuki utanje breakfast yawe? Oh, ibyo bya breakfast byihorere. Byihorere ndagaruka dutwike ibintu imyoto gusa, sibyo? Okay. Mwa. Steme. Okay. Umva rero uwo muhungu yakomeje kujya nyandikira akampamagara akambwira neza nk'ibyo ajya akabwira Musho. Noneho nicaye ntekereje neza mpita nibuka ko umunsi Misha agenda ariwe bari bajyanye. Noneho uretse ibyo ngibyo gusa Misho ntiyajyaga akora ikosa ryo kugenda ngo amare 2 days muri trip atara posting. Byandi byo byo gutwika. Exactly. Wamukani. Bishoko nakunda ku postinga. Kwamaze iminsi ingana gutya da posting afite ikibazo. None jundi naramuhamagaye. Ko dufite trip nshaka kumubwira yuko dufite escale Istanbul. Kugira ngo byibura mubwire ko namuvugisha rikada message ntasubiza. Nakora ibiteye ubwo abanyamara. Misha afite ikibazo. Tata, ako se serive. Ibi bindi ni ibikiwe. Ariko saa sama pa. Aya, ibintu byo kubyina ndamuziki ndanjyana ndaki ubwo bisubi n'ibiki. Nonese ntagushaka kwiga mapa. Amaki? Ubu nzakujyana I Kigali ningusohoka na hanyuma ugende ujya kubyina ibyo utazi ukwashura abantu n'uzimirundi wowe. Nari navyibagiye. Agi zajyana I Kigali. Mbese. Noneho rero ubwicyo twari twakirangije kiriya. Noneho tugiye kwiga ya yindi bashyiramo ibidunda. Ubanza ukagira gutuga dukora agafete kawe noneho ukabacanga gutya. Kusubira ibyo bintu nabishobora. Guki. Noneho ugira gutya. Aha, sava. Uri kubyumva neza ukamanuka gakena. Ariko biravuganye. Gake. Silver. Guki.
biravunanye nyine ugomba kumva ko hano dafite mu ruzete urumva birimo none twajya guhuza nyine ni hamwe byina ukajya ubyinana n'uwahurye we tukagenda okay ukagenda okay okay nire mwiri we nyine narinde ko kwigisha Serafine utuntu nyine tumwe tujyanye no kubyina ne wiriwe kusuramukira ngo wiriwe we wagiye mu nzu kamuzanira intebe hanyuma nakareke ndashaka ko tujyana tukaganira muri salo kuganira muri salo akubwo niba uvuga ibyo kuganira muri salo nyine ko no kuvuga ngo tugende tuganira ibindi ariko niba ari iby'amafaranga menye ko rwose ataraboneka kandi nabikubwiye ese niyo mpamvu ejo umunsi wose niriwe nguhamagara ukanga gufata telefone oya wibihuza ibyo bintu hakose papa nta nubwo uzibazo dufite koko ibibazo ndabizi kandi nanjye mbifite ku mutima ariko wibihuza none se ubikora wiki none se urabihuza na telefone hari ubwo bihuye telefone yanjye kuvejo nako sinejo kuvejo bundi nijoro barahamagaraga gutya akazamo ibintu bihindira bigeze mu gitondo none taburivaho none bigeze nko mu masasita na sonori byose birakwama yihita ipfa burundu nanje namubera umugabo pe yari yapfuye ndagiye ibihuza rero wibihuza tamaye karabaye uziko ya telefone hisikira ye iranabona yehe Silive kandi ubuneza yagira ngo wenda ubushaka kugira ngo wenda none nakubeshyaga bije cyari byanze na taburi hisi kwa ngo se ninde mundu yivuye ngira ngo ni meza ngo tugitere mu sigare mu byinizo byino zayo ndashaka amafaranga usa amafaranga urashaka amafaranga amafaranga arahari amafaranga nayo rwose cyokora wenda ubwo nakwiyaranja nkagenda wenda nkarangura ihene sinakubwiye se ko ari umushinga ndimo none yene nkayibaga namara kuyibaga noneho tukagabana ibice byayo cyangwa amafaranga y'ibice by'iyo hene ni ukuvuga ngo wowe kubera ko ari ukeneye menshi ugatwara ay'amatako ugatwara ay'amaboko ugatwara ay'inkoro n'iki noneho nanjye noneho nkatwara iki nkatwara ay'umutwe y'ibyo mu nda narangiza nkatwara wenda n'iki na spesiyare n'ibintu bijya mu ki ubwo twabyiharanja gutyo urumva atari ko byagenda se nanjye narindi kubitekereza gutyo ne Ora wasab ahubwo watuzajya no mwijuru utabize itelefone ugomba kuyima ngo iki ugomba kuyima itelefone urabizi ko najya mva muri iki gipangu noneho wanguye ibiki unujye ugende ngiye bahita bayiba ndese uyiba muzabona itelefone batayiba wowe ese kuri kunkungurira bite bye ntabwo kunkungurira wowe ngiye ugomba kuyima rero njye utajya uva hano nkajya nyisigaranye usuko nzajya mbigenza nzajya nyifata nkuremo simukadi nshyire muri kaga telefone gatuma umeri yamaye Nenda nyina ninza nongera shyiremo iyo simukadi. No no, mwika statiko. Ibyo bintu zabyibuka jatu. Buretse ariko ntazabyibuka, si niyo nazabyibuka. Niyo nashyiramo arama ibingi buti. Buretse ariko dufata ka selfie mu senzi. Buretse. Sekam. Seki cyane ndabona isa neza abana. Reka njye guhaha ama. Fake uri. Uzajya uniza ni foto ze nani. Ura urasabye. Ariko papa ibyo byose bigira ndakugira nkubwire ko bitarangiriye ahangaha nibirangiriye ahangaha bimenye ko cyakuharangirira noneho nanjye ndakubwiye ngo iby'ingoma ya Beatrice n'abamukigikiye byose byarahangutse eh ariko se ibyo byose uvuga by'ingoma nibiki simbyumva sinshaka no kubyumva ndagira ngo nkubwire kandi gusubiremo ngo nibirangiriye ahangaha biracya kuharangirira ubundi sa urumva iby'ingoma urimirishyo wowe urimirishyora hasoni nibiki ariko none ngena harya ngo urangije kaminuza Rangije kaminuza ubwo saba wigikira berwa bavuga bati mwihangira imirimo ntushaka kugira ngo ugira karimo wakora ukihangire uti nzagenda papa yize primaire neza avuga igifaransa abasha kwihangira umurimo arakora uze gushukura ku mafaranga wirangirije primaire nuko mbwiye nuko mbwiye niba urangije kaminuza agenda uhangiye umurimo ntuzagarukira no gusabiriza ubufaranga nta soni
nakomubwiye ndabikubwiye nyine. Uyu munzu uranyemeje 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 isuko yangu nguvuye mu ruganda njewe Silver ntago nza ariko ngiyo narakaye nkakubwira nkubita mu kico njewe Silver we mbega mbega umva uramungosoreye uramungosoreye urambonye njewe azibeshye noneho yongera gukanda uriya ntubonye uko agiye ntazongera gukandagiza ikirenge aravugesha dutege se dutege shiraho shiraho uriya ntazongera gukandagiza ikirengera umva reka nkubwire nge ndategura buriya tuzu tenga maresho umva tenga maratwi nguki bana narashubijere telefayina zerafina wali mugawa mwiza we none se turasubira muri gahunda yatutesheje twagiye twatugeze yumanuka gake manuka utya buho Njyewe nuko njya nkubona nawe uje kureba mabuja hano nta kindi kintu niko sha muze hano hano mvuze hano imbere yanjye hano ngo ntago namwe munze mwese ntago munze hano none rero we musore ikintu cyose nkunsomye hano mbere yuko nanagira n'ibintu byinshi mubwira abanza nsukiyemo isiki hano mbe n'imwe ok ndabona rero ibintu hano bitazashoboka rero reka mbabwire ndagira ngo mbamenyeshe ko hano igihe nyoko bushobanya adahari ni njye wamusigariraho ndi partner we muri business muri kubyumva muri kuntega amatwi neza rero wowe musore urashaka nkwirukane cyangwa oya mumenye ko ngiye hano nabishatse mwese nabirukana mu gitondo nkazana abandi bakozi bashyashya kandi nimugire ngo ntago mba mbona ukuntu bamwikoreshwa hano mwinyozora wajya ngo ntago muzi ikintu cyabaza guherejo nshaka ko muhindura imikorere ya hano ibintu kuri speed vuba akazi kakagenda neza ndagiye ariko ntimugire ngo ntago mba mbibona guherejo ntitabonana namwe musubire mu kazi vuba vuba ihute ntago wumva ibintu mubwiye
ushaka imipira ingahe nabombwira imipira yose bashaka nayibaha mama ni ukuri ko imana akumvije ikintu cyose ushaka umbwira nzajya ngikora mama ngujye ndagacucu koko kamubwire bazafunga umwe avuke bata urumva n'ikindi gihe ndakubwiye ngo ibingibi bive mu biduhare ibyacu bana wowe mane nakwinjije idini nk'umupampe birakunanira none ngo utangiye kuzaniza abavubiro kamwereke rero ngiye kuguha urugero ngiye kuguha umufana Chinichi. Babe. Yes. Wanshutse. Agushutse gute? Ni ukuri ibintu byo kurara ntabwo byarimo. Ariko siko nakuyeho telefone kugira ngo mubwe batampamagara. Ibintu by'ababyeyi mu rugo. Ubundi baba gushakaho iki? Bajye bakureka nawe ukinjoyinga. Esha. Baracyandira ngomba kuba abandi bana baracyarerwa njye nakuze nimenya buri kimwe cyose ari njye wirera hafi igice kinini cy'ubuzima bwanjye bwose narireraga nta rukundo rw'ababyeyi urukundo rw'abajama yewe n'urw'abakobwa wapi be njye ndahari ni ukuri nsigaye ngukunda ku buryo kuva iruhande bizangora uravugisha ukuri cyane be asi ahubwo uriya mukecuru wawe naze sinzi uko nzaba menya nzananuka ariko ntabwo ari ngombwa ko tubonanira hano gusa nise twajya duhurira he tukabonana n'ahandi humura umwanya nzawugo erega nshobora no kubwira imfunguzo z'urugo rwanjye siko ari byo kazajya ariho tubonanira gusa uriya mukecuru ni ukubanza nkamukuraho amafaranga ubundi nkahita muyoba tukijyanira gusa ni nka ryari urabona uriya mukecuru yabanje kumpa 1,800,000 zo gukora filime filime izamo ibintu by'ibibazo ntiyarangira ubwo rero kugira ngo mbone andi mafaranga birasaba ko ntekereza indi proje muhereza agahitamo amafaranga undi tukamuyoba ngo se umupanga turiho sawa cheers
Neza ngufashe Sana fish. Miss Rico Hagati. I got fried. Someone. Don't catch as if good. I couldn't have got a fried, but so sure. A shock, honey, vinti, me pira, vitsi, a cago ferro. Can get it in our corners. Byaje rwose Akazuba kazarasa ikizere kirahari ejo umucyo uzaza nigurukire ibuka zangezi wari ufite ukiri muto birajya ashoboka wazigeraho akira ukuboko